mwese ndabasuhuje, Imana ibahe umugisha. Reka dushime Imana iduha amahirwe yo kugira ngo n'ubundi twongere tuganire ku ijambo ryayo. Satani aba yateguye ibintu byinshi cyane byatuma n'ubundi tutumva ijambo ry'Imana, biba bihari. Ariko reka dushime Imana itubashishije kugira ngo muri uno mugoroba tuganire ku ijambo ryayo. Tuganire icyigisho kiri very interesting. Reka dusabe Imana kugira ngo ituyobore mu cyigisho cy'uyu mugoroba. Turabanza gato twibukiranye aho icyigisho cy'ubushize twagisubukuriye kuko biraza kudufasha kugira ngo dufashe wenda n'abantu tutatangiranye dimanche twize icyigisho cyiza cyane kitwereka ko turi kwinjira mu bihe by'umwijima. Ibihe by'umwijima turi kwinjiramo twe nk'abadventiste tukabyinterpreta gute? Ndabizi ko abantu kubwo kwica amategeko y'Imana ibyago bizaza, nk'uko byanditse mu Matayo 24, nk'uko byanditse mu Byahishwe, nk'uko byanditse n'ahandi. Ishyano rizajya risimburwa n'irindi, nk'uko byanditse mu ijambo ry'Imana. Ariko se twebwe uruhare rwacu nk'abadventiste muri bino byago ni uruhe? Icyo cyigisho twize ku bantu twiganye ubushize, twarebeye ku muntu witwa Yona, tubona uburyo yagize uruhare mu kugira ngo ibyago bize. Ariko Imana ishimwe ko amaherezo Yona yabashije kwihana, asobanukirwa yuko yakoze ikosa ryo kutabwiza ubutumwa bw'abamarayika batatu. Murabyibuka ko twayibonye, abo twiganye twabonye identite ya Yona, kugira ngo tutagira ngo ahari ni parallelisme yacu. Twabonye ko identite ya Yona yari ishingiye mu butumwa bw'abamarayika wa mbere, byerekana yuko yari umudventiste. Mu yandi magambo yari afite isabato, kuko ubutumwa bw'abamarayika wa mbere tuzi neza ko herekana ni muramye uwaremye. Rero byari incamake ku bantu tutiganye mu cyigisho cyatambutse. Ubu ngubu tugiye kwigana icyigisho kibaza ngo mbese iyi coronavirus iri mu byago 7 by'imperuka. Dimanche twakoze fondation kugira ngo twe nk'abadventiste twe gukomeza kumva ko coronavirus cyangwa se n'ibindi byago bigiye kuzaza bitewe n'abagatulika n'abanglikani n'abandi bantu, kuko bica amategeko. Nibyo kuri koko nibyo biteye, ariko si uruhare rwanye nk'umudventiste n'uruhe. Twabonye ko uruhare rwacu ni kutabwitsa bw'abamarayika batatu, nk'uko twagomba kuba twarabubwirije. Murabyibuka rero n'uyu munsi tugiye kwimbika cyane mu ijambo ry'Imana. Rero mbere ko twinjira mu byigisho nanone, reka duce bugufi twongere twiragize Imana maze dusenge. Turagushimiye cyane Uwiteka nyagora ku ngoma, izina ryawe riragwa icyubahiro. Tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda ndetse n'uko ukiturinze. Tugushimiye yuko udaha amahirwe yo kugira ngo tumbure ijambo ryawe. Turi ahantu hatandukanye, turi mu bihugu bitandukanye, dufite imico itandukanye, ndetse by'umwihariko turi mu gihe gikomereye Abanyarwanda. Ariko tugushimiye ko ijambo ryawe rirenze ibindi bintu ibyo ari byo byose abantu babasha kwibwira. Ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ritanga ubuzima, ijambo ryawe wararikoresheje urarema ibintu bibaho. Natwe turagusabye tukwinginga kugira ngo ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, Mana, umwuka wawe uri muri ryo, kuko wavuze ngo amagambo abwiye niyo mwuka, turakwinginze kugira ngo revivinga imitima yacu, atuzure kuko dupfuye, atuzure mu byamwuka twongere tube bazima. Mana, udufashe kugira ngo ku musozi w'icyigisho tubashe gufata icyemezo tutigeze dufatira ubugingo bwacu, utsinde imitima yacu kandi utuzamure tugeze ku rugero wishimira. Kuri buri jambo ryose turi bwige mu ijambo ryawe, turakwinginze kugira ngo he kugira na kimwe gitakara, ahubwo tucyumve nk'uko ijuru ryifuza ko tucyumva. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwigana rero icyigisho kivuga iby'ibyago by'imperuka. Ndasabye mbinginga kugira ngo umuntu wese utangiranye ibi byigisho yihangane. Igikomeye kuruta ibindi kiri ku musozo w'ibyigisho. Uri butangire ntiyumve conclusion araba ahombye 90% y'iki cyigisho. Uri bwihangana kumva conclusion, utari bwumve introduction akaza kumva conclusion, nawe araba yahombye 90% kuko ntabwo arubasha kuba yumvise. Ntabwo ndi kubatera iterabwoba, ahubwo nuko Imana iraza kudufasha kugira ngo umwanzuro uhure na introduction mu buryo bwiza cyane. Kubera iki tugiye kwigana ibyago 7 by'imperuka? Nuko akenshi abantu bajya bagira ubwoba iyo havuzwe iby'ibyago. Murebe kuri corona ukuntu yahamuye abantu. Bamwe batangiye kuvuga ngo ni icyago, ariko ko twabibonye abo twiganye twabonye neza yuko corona itari mu byago, ahubwo twabonye yuko ari igihe gito cy'ububabaro kiteguriza abantu kubinjiza mu gihe kinini cy'umubabaro, cyangwa se mu gihe cy'akaga tugiye kuzinjiramo katigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho. Turaza kubibona muri bino byigisho. Corona ubiri kuba Kristo no ku bapagani. Twese turi mu nzu, ari abasenga Imana batayisenga.
twese nta muntu n'umwe uri gukora, ndi kuvuga twese ni kugeneraliza muri rusange, ari abubaha Imana batayubaha, sibyo? Hari ibibazo ku bubaha Imana no ku batayubaha, ariko aho bitandukanye n'ibyago birindwi tugiye kuza kubireba, biraza guhita bitwereka neza yuko ibi bihe turimo ntabwo ari iby'ibyago birindwi, ahubwo ibihe turimo bya coronavirus ndetse nabyo ni ibihe bikomeye cyane mu gihe cy'ubuhanuzi. Turaje turebe ukuntu bitandukanye n'ibyago birindwi by'imperuka, kandi tube noneho uko Imana yifuza. Umuntu wese udafite umwiteguro uhagije muri ibi bihe by'akaga gato cyangwa muri bino bihe bito by'umubabaro, tugiye kureba ukuntu Imana yifuza noneho ko yakwitegura kugira ngo azabashe guhagarara mu gihe cy'ibyago birindwi by'imperuka. Yohana igice cya 3:16 tugiye gutangirira ibyigisho byacu, haranditse ngo ko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iri somo riratwerekamo ibintu bibiri bikomeye. Ikintu cya mbere iri somo ritwereka ni iki? Iri somo riratwereka yuko Imana yarakunze kandi Imana yaratanze, sibyo? Ikintu cya mbere biratwereka ko iri somo riratwereka urukundo rutangaje Imana ifite. Ariko kandi none iri somo riratwereka urubanza nanone rukomeye Imana ica. Hari igihe abantu biga iby'urubanza rw'Imana bakirengagiza urukundo rw'Imana rwatuma babasha guhagarara mu gihe cy'urubanza. Hari n'igihe abantu biga urukundo rw'Imana bakirengagiza iby'urubanza, bigatuma urukundo rw'Imana babasha kwibwira ko hari ruzabasha gutuma nta rubanza rubageraho. Iri somo rero rya Yohana 10:6 riratwereka ibintu bibiri. Riratwereka yuko Imana yatanze Yesu kugira ngo adupfire. Urwo ni urukundo rwuzuye 100%, ariko kandi nanone Imana izemera ko abanyabyaha barimbuka, atari uko ibanze, ahubwo nanone kubera ko ibakunze, byerekana yuko urukundo n'urubanza by'Imana birajyana. Kuba Imana yaratanze Yesu ntabwo ari urukundo rw'Imana gusa, ahubwo hanatwereka n'icyitwa urubanza rw'Imana. Kubera iki? Twabonye neza yuko Yesu gupfira ku musaraba nanone hari harimo gusoza icyo urubanza rusaba, kuko urubanza rwasabaga yuko umunyabyaha apfa. Yesu yemera kwishyiraho ibyaha byacu, twarabibonye twifashishije ingero nyinshi zitandukanye. Mu gupfa kwa Kristo ku musaraba harimo ibintu bibiri: harimo urukundo rw'Imana, hakabamo n'urubanza rw'Imana. Kandi nanone no mu byago by'iminsi y'imperuka ari byo tugiye kwiga, cyangwa se no muri somo rya Yohana 10:6 riratwereka nanone yuko Imana izemera ko abanyabyaha barimbuka. Kubera iki? Imana iravuga ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mu yandi magambo isomo riravuga ngo kugira ngo utamwizera wese agenze gute? Arimbuke. Kubera iki? Turaza kubireba mu byigisho twegera imbere impamvu ki Imana izemera yuko abanyabyaha barimbuka, kandi ibyo bintu bikaba ari urukundo rw'Imana runajyaniranye n'urubanza rw'Imana. Ijambo ry'Imana ritwereka neza yuko ikibazo abantu iyo bari kwiga iby'urubanza rw'Imana bagira ikibazo gikomeye cy'uko motivasiyo yo kumvira Imana cyangwa gukorera Imana cyangwa kugendera mu by'Imana ntabwo bayiterwa n'urukundo, ahubwo bayiterwa no kugira ngo bamwe baravuga bati ngiye gukorera Imana kugira ngo ntazagerwaho n'ibyago birindwi by'imperuka. Ndagira mbwire ko umuntu wese watangiye urugendo kubw'iyo mpamvu, ni impamvu ipfuye, bizasoza n'ubundi ibyago birindwi by'imperuka bimugezeho. Tugiye kubibona. Icya kabiri, hari igihe umuntu avuga ngo ngiye gukorera Imana cyangwa se ngiye kwiyegurira Imana kugira ngo Imana izanjyane mu ijuru. Iyo nayo ni impamvu ipfuye. Umuntu wese wavuze ngo agiye gutangira urugendo rwe kugira ngo azajye mu ijuru, bizasoza atagiye mu ijuru, kubera ko motivasiyo yamuteye n'ubundi gukurikira Imana nayo irarwaye. Murabizi neza yuko hari igihe abantu bajya baza mu itorero ry'Abadventiste bakagenda mu matorero yandi atandukanye bitewe n'uko umuntu yabonye umugeni cyangwa ashaka umugabo, umuntu akagenda adakurikiye ubutumwa ahubwo akurikiye impamvu y'uko ashaka umugeni cyangwa se ashaka umugabo. Murabizi neza yuko iyo mpamvu nk'uko ibirwaye niko na motivasiyo yose iteye umuntu gukurikira Imana ibirwaye. Nk'uko tugiye kwiga rero iby'ibyago birindwi by'imperuka, nta muntu n'umwe ugomba gukurikira Imana kugira ngo abwire Imana ati uzandinde ibyago by'imperuka. Iyo motivasiyo irapfuye. Reka turebe motivasiyo nzima igomba gutera abantu gukurikira Imana. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4:18 ngo mu rukundo ntiharimo ubwoba, ahubwo urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba, kuko ubwoba buzana igihano, kandi ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganijwe rwose. Iri somo ndarikunda. Mu rukundo ntiharimo ubwoba. Nk'uko Yesu kubw'urukundo adukunda, kubw'Imana urukundo dukunda, yemeye ko Yesu aza kudupfira ku musaraba, niko urukundo dukunda Yesu rwo rugomba kutumotiva. Yari magambo, tugomba gukurikira Imana tutabitewe n'indi mpamvu yera yirabura, ahubwo tubitewe nuko urukundo rwa Kristo rurimo ruraduhata. Motivasiyo yindi yose yaba itandukanye n'iyi ngiyi ntabwo yazatuma umuntu abasha kuzahagara adatsinzwe, n'ubundi byazasoza umuntu arimbutse. Inshuti bavandimwe, ndagira ngo mbabwire yuko
nk'uko tubonye yuko mu rukundo rw'Imana harimo ibintu bibiri. Urukundo rw'Imana rugendana n'urubanza rw'Imana, kandi no mu rubanza rw'Imana hakaba harimo urukundo rw'Imana. Niko tugiye kureba neza uburyo ibi byago by'imperuka birindwi byerekana urukundo rw'Imana n'urubanza rw'Imana. Umuntu abasha kwitebaza ati ese ibyago birindwi by'imperuka ko mbona ari ibintu biremereye, iyo umuntu ari kubisoma ubwabyo ahinda umushyitsi, ni gute byerekana urukundo rw'Imana? Niyo mpamvu nababwiye ngo umuntu uri buze kumva conclusion araza guhita atwara 90% y'ino message, kandi uyu muntu biraza kumufasha guhagarara adatsinzwe muri iyi minsi y'imperuka. Kubera iki? Kubera ko ipfundo Satani yariganije abantu benshi kumva, Imana irakoresha ibyigisho kugira ngo imubashishe kuryumva. Reka turebe uburyo Imana iteye, kuko uburyo Imana iteye biraza kutworohera kumva uburyo urubanza n'urukundo bijyanira, uburyo ari ibintu bibiri bitatandukanywa, uburyo ibyo bintu bijyana mbese nisanga n'ingoyi. Mose yigeze abaza Imana ati Imana, ndifuza kukureba, ndifuza kukumenya, ndifuza kumenya izina ryawe. Murabyibuka ko muri Yohana 17:3 handitse ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya. Niba ubugingo buhoraho bushingiye kumenya Imana, murika ko na Mose yifuje kumenya Imana, yibwira ati ariko Mana, ndifuza kukumenya, umaze igihe kirekire uvugana nanjye, umaze igihe kirekire umbwira ibintu ngomba gukora, ariko nanjye ubwo ndashaka kukumenya, nkeneye kukureba. Kuva 34:6-7 handitse ngo Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati Uwiteka Imana, Uwiteka Imana, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000, yobora gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha, ntitsindishiriza. Iri somo ndagira ngo muryumve neza, iri kuvuga ibintu biyiranga. Imana igira ibambe ryinshi, Imana igira umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000, ibabara gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha. Ariko ikindi kintu kiranga ni uko idatsindishiza na hatabo gutsindwa. Ni ukuvuga ngo urubanza rw'Imana rujyana n'urukundo rwayo, imbabazi z'Imana zihishamo nanone n'urubanza rwayo igirira abantu n'ubundi bahisemo gutsinda. Nibyo tugiye kureba. Murabyibuka yuko Yona niwe wihitiyemo kutajya aho Imana yamutumye, Yona niwe wihitiyemo kudatanga ubutumwa Imana yamutumye. Ni nabyo n'ubundi nk'uko Kayini ariwe wihitiyemo kwanga kuyoboka inzira y'Imana kandi yumvikana, kandi ari inzira igaragara neza. Niko no muri kino gihe giheruka tugiye kubireba, abantu nibo banga imbabazi z'Imana, abantu nibo banga kwihitiramo. Mu yandi magambo, abantu bazagirwaho n'ibyago by'iminsi y'imperuka ko babyihitiyemo. Reka dufatire ingero wenda ku bantu ba kera, nk'uko ijambo ry'Imana tubwira ngo nibarize inzira za kera. Urugero, umwuzure wo mu gihe cyo kwa Nowa. Umwuzure wo mu gihe cyo kwa Nowa ugaragaza uburyo urukundo rw'Imana rujyana n'imbabazi zayo, kandi nanone bikagaragaza uburyo imbabazi z'Imana zijyana n'urubanza rwayo. Kubera iki? Ko tubonye neza yuko mu mico y'Imana, Imana ijya kwibwira Mose yaramubwiye ngo gira imbabazi nyinshi, gira umurava mwinshi, rwose nihanganira abantu ndanababarira, ariko nanone abagomba gutsindwa ntabwo nababererekera, ntabwo nakwihanganira ibyaha byabo. Mu yandi magambo, ntabwo nashaka rwose kugira ngo nse n'uwirengagije ibyaha byabo ngo bizasubire mu ijuru. Mu gihe cyo kwa Nowa rero, Imana yari ifitiye abantu imbabazi, yari bafitiye urukundo rwamaze imyaka 120, ariko Imana inabaca n'urubanza rw'iminsi 40. Murabyibuka neza uburyo imvura yaguye, murabyibuka uburyo amasoko yaturutse mu ijuru agaturuka mu nda y'isi, kuko abantu bari banze ijambo ry'Imana. Mwibuke neza imyaka 120 Nowa yamaze abwiriza abantu bamuseka. Muri kino gihe niba hari ikintu kibabaje kurenza ibindi, ni ukuntu abantu bamaze igihe kirekire baseka ibintu by'Imana. Reka mbabwire, abantu bo madini yose, abagatolika bafite ibintu babwira bakabiseka, abangilikani bafite ibintu babwira bakabiseka, abarokeri bafite ibintu babwira bakabiseka, iyo bigeze ku badventiste n'agahoma munwa bafite ibintu babwira rwose ukagira ngo ntibanashaka kumva. Ibyo mwese murabizi, mu matorero y'iwacu, ku mbuga tubaho, mu makorali tubamo, mu matsinda yo gusenga duhuriramo, murabizi ukuntu Imana ivuga igatanga imiburo, ariko abantu bakabihindura iby'ibikino, abantu bagaseka kugeza ubwo abantu batangira gufilozofa ibintu by'Imana. Uko byagenze mu gihe cyo kwa Nowa rero, abantu Imana yabahundagajeho urukundo rwayo, abantu Imana yaberetse urukundo, Imana ibereka imbabazi, kugeza ubwo inyamaswa zumvira Imana, nk'uko twabonye muri cya cyigisho cyabanje gushize cya Nowa. Inyamaswa yumviye Imana irusha urwumviye Imana, ariko murabyibuka ko Yona yari yanze kumvira Imana. Mu gihe cyo kwa Nowa nako niko byagenze. Reba urugero rwo muri Sodomu n'i Gomora. Imana yabwiye abantu, yaberetse urukundo, Imana irabihanganira, ariko abantu n'ubundi baranga barinangira. No mu gihe cyo kurimbuka kwa Yerusalemu, izose ni ingero zitwereka uburyo Imana ibikorwa byayo bijyanye n'urubanza ruba runuzuyemo n'urukundo rwayo 100%. Mu yandi magambo, urukundo rw'Imana ku banyabyaha ni 100%, rurajyana n'urubanza.
yandi magambo Imana iri kwerekana urukundo rwayo ibinerekana n'urubanza rwayo iri mu bikorwa by'urubanza rwayo ibyo bikorwa biba byuzuyemo urukundo rw'Imana 100%. Ibyago birindwi by'imperuka rero ni inkuru nziza. Tugiye kureba ukuntu ibyago by'imperuka birimo inkuru nziza. Mwashaka kwibwira muti ariko ni gute mu byago habonekamo inkuru nziza? Muribuka uburyo twabonye ukuntu Imana kohereza urufi kuri Yona byari igikorwa cyiza. Icyambere byari igikorwa cyiza ku bapagani bari muri ubwo bwato. Icya kabiri byari igikorwa cyiza kuri Yona wari muri ubwo bwato. Kandi icya gatatu byari igikorwa cyiza ku bantu bagombaga kuburirwa kubera ko iyo Imana itohereza ruriya rufi, Imana itohereza biriya byago by'inkubi y'umuyaga mu nyanja, bariya abantu ntabwo bari kuburwa, bari kurimbuka bataburiwe. Ariko Imana ntiyatuma abantu none barimbuka bataburiwe. Turaje tubirebe mu buryo ibi byago birindwi ari inkuru nziza. Tujye kureba ingero nkeya, ingero 3 cyangwa 4 zerekana uburyo ibyago birindwi by'imperuka ari inkuru nziza. Impamvu ya mbere, Imana mu byago birindwi izerekana yuko itanze ihumure ku bakiranutsi. Kubera iki? Kubera ko abakiranutsi mu isi bazasa naho babayeho ari ibicibwa, bazasa naho babayeho basekwa, bazasa naho babayeho bakwenwa. Reka mbahe urugero. Rero nko mu gihe cyo kwa Nowa arimo arabwiriza abantu ngo imvura izaza, yavugaga naho ikintu atigeze abona. Abantu bakamuseka bakavuga ati ubundi imvura ni igiki? Imvura yabayeho ryari? Imvura ubundi icyo kintu ko twumva kidashobanutse. Abantu bagakoresha filozofi, abantu bakoresha inyurabwenge kugira ngo ahari ibibazo bati imvura ni igiki. Urumva yuko Nowa yemeye kwemera ibintu by'Imana kuko Imana yabivuze, kuko ibintu by'Imana mu yandi magambo ni nk'ukuntu natwe Imana tukemera ibyo yandikishije mu ijambo ryayo, nubwo ibyo bintu twaba tutabireba abantu bakaduseka. Imana rero izatanga icyitwa ihumure ry'ijana ku ijana ku bakiranutsi kubera ko bazaba baragaragaje Imana kuyumvira. Imana igomba guseka iwaringa icyitwa umudendezo wabo. Oya, reba ukuntu abantu bashobora kuvuga bati ndemera nkomba akazi, nzabereka mu byigisho byo kwa nyuma ukuntu isi yose iri guhaguruka mu cyitwa intambara ya Armageddon. Ni nacyo cyitwa tuziga kwa nyuma, ukuntu abantu b'Imana bazemera cyangwa muri kino gihe ukuntu isi yose iri guhuriza hamwe kugira ngo irwanye ibintu by'isabato, kuko nicyo kimenyetso cya nyuma kiranga yuko abantu bumvira Imana neza. Abantu bakazemera bakareka akazi kabo, abantu bakaba bagiye kuzemera bakajya mu bukene bw'imburagasani. Ubundi bino bintu bya korona ni byiza cyane kuko biri guteguza abantu kubaho imibereho yoroheje. Ubu nta muntu uri gusesagura, ubu nta muntu uri kubaho imibereho yo kwinezeza, ubu nta muntu uri kubaho imibereho nka yayindi abantu bari babayeho mu minsi myinshi. Niyo mpamvu nababwiye ngo tugomba kureba ibintu muri sanse nziza, sanse y'uburyo Imana ibirebamo. Imana iri gutegura ubwoko bwayo kugira ngo butangiye bwitegure kubaho imibereho yoroheje, kubera ko mu bihe by'akaga tujya kwinjira mu by'umubabaro utarigeze kubaho. Abantu b'Imana bazaba baramaze gutegurwa muri kino gihe kigufi cy'umubabaro kugira ngo bazabashe kwinjira babasha kutabazwa n'ibihe by'umubabaro tuzaba tugiye kwinjiramo ukomeye. Imana rero igomba gutanga ihumure ku bakiranutsi ko bazaba barahombye iby'isi byose kugira ngo Imana nabo izabahemba. Ibi byago birindwi by'imperuka Imana izemera ko bibaho kugira ngo ibagaragarize yuko iri gutanga icyitwa security yuzuye ku bantu bemeye gukiranuka. Icya kabiri, ibyago birindwi by'imperuka bizaba bihwanye n'ibyaha abantu bakoze. Reka mbahe amasomo 3. Isomo rya mbere riboneka Luka 12:4-7 kugeza ku 48. Handitse ngo iki? Haranditse ngo kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka ntiyitegure ngo akore ibyo shebuja ashaka, azakubitwa inkoni nyinshi. Ariko wari utabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha, azakubitwa nkeya. Ibishatse kuvuga iki? Ntabwo bishatse kuvuga yuko abantu mu ijuru, abasore barabyigisha cyangwa n'abakatolika babyigisha yuko mu muriro harimo ama etape, harimo ama stages abanyabyaha bazaba barimo. Ntabwo ari byo dushaka kwigisha hano. Mu byago birindwi by'imperuka abantu bazababara, bazumva umubabaro w'icyaha mbere yuko bapfa urupfu rw'iteka ryose. Ibi ndifuza kubisobanura. Iri somo ryo muri Luka 12 rishatse kuvuga iki? Bashaka kwerekana yuko nk'uko Yesu yumvise umubabaro w'icyaha. Murabyibuka twiganye dimanche ku cyigisho cya Yona, tubona yuko gutsinda kwa Yona wanze gutanga ubutumwa bw'amarayika 3. Noneho agomba kubanza akumva ikimenyetso nk'icy'umwana w'umuntu yagombaga kumvira mu butaka bw'isi cyangwa se mu nda y'isi. Murabyibuka twabonye ko Yona yagombaga kumva imibabaro Kristo yagize, bityo ikamutera kwanga gusuzugura Imana, none akabona kugenda agakora umurimo w'Imana witwa ijwi rirenga. Niko n'abanyabyaha kubera umuburo bahawe, kubera imiburo Imana izaba yarabahundagajeho bakayanga. Luka 12:4-7. Abantu bose bazaba baranze kumva iyo miburo bazumva umubabaro mu byago birindwi bihwanye n'imiburo abantu bose bazaba baranze kumva. Abumvise imiburo myinshi bazababara cyane, kandi abumvise imiburo mikeya ntabwo bazumva umubabaro ku rwego ruhwanye n'abumvise imibabaro myinshi.
iki rero nacyo ni ikindi kintu Imana izakora kugira ngo yereke abantu. Reka mbavuge urugero, umubabaro Kristo yumvise mbere y'uko apfa. Murabyibuka yuko Kristo ntabwo Kristo yumva umubabaro ku musaraba. Well and good, ku musaraba Yesu yarabaye cyane, ariko yumvika ko kuva mu gashyamba ka Getsemani Kristo yumvise umubabaro w'icyaha, yumva umubabaro wo gutandukana n'Imana, yumva icyaha uburyo gitandukanye umuntu n'Imana neza, kugeza ari ku musaraba, kugeza apfuye. Ariko mbere y'uko apfa Kristo yumvise umubabaro w'icyitwa icyaha ku rugero rukomeye cyane. Niko n'abanyabyaha bazumva umubabaro w'icyaha mu byago 7 bibanziriza gupfa cyangwa se kwinjira mu muriro, ari nawo uzarimbura abantu mu buryo bw'imperuka. Noneho indi mpamvu ya gatatu, reka dusome irindi somo, Abagalatiya 6:7-8, handitse yuko ibyo umuntu abiba ari byo azagenza gute, ari byo azasarura. Obadiya 1:15, kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi uziye amahanga yose, uko wagenje niko uzagenza, ibyo wagize bizagusubira ku mutwe. Murumva yuko aba bantu bazaba bakora ibihwanye n'ibyo bifuje gukora. Iri somo ryo ndarikunda cyane, riri mu Migani igice cya 8:36. Ndabasabye muri somo Imigani igice cya 8:36, haranditse ngo ariko uncumuraho. Murumva abantu bazaba barahisemo kwanga Kristo, abantu bazaba baranze imbabazi z'Imana. Tugiye kubireba, abantu bazaba barahisemo ko Kristo atabera umuhuza. Ariko uncumuraho aba yononnye ubugingo bwe, abanyanga bose baba bakunze urupfu. Murumva neza yuko abantu mu byago 7 by'imperuka Imana izemera yuko bageraho, kubera ko ubwabo nibo bazaba barihitiyemo urupfu. Bagomba kurwumva rero, nk'uko Kristo nawe murabyibuka ko Kristo kugira ngo ave mu ijuru, abantu bize neza igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 5, Ibyahishuwe igice cya 5, nibyo murabyibuka yuko Kristo niwe wahisemo kumena ibimenyetso byerekana uburyo Kristo niwe wahisemo kuza kudupfira. Nk'uko Kristo yahisemo kuza kudupfira ari we ubwe ibihisemo, niko n'abanyabyaha bazahitamo kurimbuka ari bo byihitimo, kubera ko bazaba baranze Imana. Ikindi kintu cyerekana ko ibyago ari inkuru nziza ni uko iteka urubanza rw'Imana ruza nyuma yo kuburirwa kenshi. Reka turebe ibyo bintu bigenda biti. Iteka urubanza rw'Imana ruza abantu bamaze kuburirwa inshuro nyinshi. Twarebye urugero rwo mu gihe cyo kwa Nowa. Nowa yabwirije imyaka 20 abwira abantu ngo binjire mu nkuge. Reba mu gihe cya Sodomu na Gomora. Igihe cya Sodomu na Gomora, Imana yoje abamarayika 3 babanza guhura na Aburahamu, bamubwira igikorwa bagiye gukora, batanga imiburo. Murabizi uburyo Aburahamu yatinze akirana n'Imana, abwira Imana ati haboneka abakiranutsi 10 wabyemera ko hadarimbuka, haboneka abakiranutsi 20 wabyemera, haboneka abakiranutsi 5, gutyo kugeza ubwo abakiranutsi babuze. Byerekana iki? Byerekana uburyo Ibyahishuwe igice cya 14 aricyo gitabo cyanditsemo ubutumwa bw'abamarayika 3 cyaje mbere y'Ibyahishuwe cya 16 cy'ibyago 7 by'imperuka. Wenda ku bantu batabizi, ubutumwa bw'abamarayika 3 isi igomba guhabwa bwanditse mu Ibyahishuwe cya 14, turaje tuburebe, buza mbere y'uko ibyago by'imperuka biza. Nshuti bavandimwe, kuva mu 1844 isi yose yahawe ubutumwa, yabwije ubutumwa bw'abamarayika 3, by'umwihariko ubutumwa bw'aho Adventiste kugira babwirize. Nubwo abagatulika bagiye babwanga, abarokore bo mu madini atandukanye bakagenda babwanga, abasore bakagenda babwanga, ndagira ngo mbwire yuko kubwanga cyangwa kubwemera ni ikimenyetso cya buri muntu ku giti cye, ko twasomye mu Migani igice cya 8:36 yuko abanyanga babanze ubugingo, kandi abanga Uwiteka, abacumuye Uwiteka babanze ubugingo, kandi abacumuye ku Uwiteka babahisemo urupfu. Myane bagabo byerekana iyo abantu banze ubutumwa bw'Imana, iyo abantu banze imbabazi z'Imana, iyo abantu banze imiburo Imana yagiye ihereza isi mu gihe cya kenshi, ibi bintu bizasoza bitumye abantu bagerwaho n'ibyago byagizwe i Sodomu na Gomora, kandi natwe ibyo bizagera ku bantu b'Imana mu minsi y'imperuka, aribyo byanditse mu Byashuwe 16. Kandi ibyo bizabishira noneho kurimbuka ku iteka ryose, nk'uko tugiye kubibona. Reka turebe ibyago by'imperuka 7 tubyinjemo nyirizina. Ibyago by'imperuka byanditse mu gitabo cy'Ibyahishuwe cya 16, tuhereye ku murongo wa 1 ukageza ku murongo wa 21, niho handitse ibyago by'imperuka. Ariko se kuki byitwa ibyago by'imperuka? Umutwe w'amagambo uranditse ngo ibyago by'imperuka bitera. Tubonye ibintu 3 byerekana ko ibyago by'imperuka ari inkuru nziza. Icya mbere, Imana igomba kugaragaza yuko abayikiranukiye bafite ihumure. Impamvu ya kabiri ni uko abantu bagomba kumva ububabaro nk'uko Kristo yagize, kubera ko bazaba baranze ko Kristo ababera umuhuza, bazaba baranze kwisha muri Kristo ko Kristo yababaye umubabaro, bazawisogongirira ubwabo. Icya gatatu, abantu bahabwa imiburo mu buryo bwinshi mbere y'uko ibyago bigera. Rero ibi byerekana inkuru nziza. Kubera iki? Kubera ko abantu nibemera ubutumwa bwiza buri mu bw'abamarayika 3 bwahawe isi yose, ibi bizafasha abantu kutagerwaho n'ibyago 7 by'imperuka. Bavandimwe banjye, nshuti zanjye, ndajya babwire kuki turi kwiga kino cyigisho.
nimurebe ukuntu akantu kamwe katanditse no mu byago birindwi by'imperuka kahagayikishije isi yose. Nimurebe ukuntu akantu katanditse, wenda kandike kuvuga ngo katanditse muri Bibiliya kubera ko wenda muri Bibiliya birimo, sibyo? Nimurebe ukuntu ikintu kitanditse, kuvuga ngo kitanditse muri Bibiliya, ibyago Matayo 24 byanditse ko ibyago bizajya bisimbura n'ibindi. Ariko nimurebe ukuntu ibintu bitanditse mu byago birindwi by'imperuka byahangayikishije isi. None mwibaza ibyago birindwi by'imperuka byanditse muri Bibiliya nibitangira gusukwa ku isi izaba imeze gute? Abantu bazaba bameze nk'abasazi, kuko ijambo ry'Imana bigaragaza. Kuki turike kino cyigisho? Ni ukugira ngo muri kino gihe Kristo atarabwa ku n'imbabazi, kubera ko igihe gito cy'umubabaro cyerekana yuko Kristo yari hafi guhaguruka ku n'imbabazi. Ibyo bashaka kubyiga bakubwira igice cyitwa the little time of trouble, ni igihe gito cy'umubabaro cyangwa se igihe gito cy'akaga, byanditse mu gitabo cy'ibyaduka byo minsi y'imperuka. Handitsemo yuko isi izagerwaho n'ibibazo byinshi bitandukanye, ariko bizaba ari sinye tweka ko imbabazi ziri hafi kurangira. Zaba ari sinye tweka ko Kristo ari hafi guhaguruka, kugira ngo umuntu wese umurimo atakoze wo kwitegura awukore muri icyo gihe mbere ko Kristo ahaguruka. Kristo nahaguruka twinjira mu gihe cy'akaga katigeze kubaho, kenja no mu gihe cy'ibyago birindwi by'imperuka nabyo turi kwiga. Turi ibyigisho rero kugira ngo umuntu utaritegura yitegure. Ntabwo turi kwiga ibyigisho kugira ngo umuntu utari umudiva w'umudive, ntabwo turi kwiga ibyigisho kugira ngo umuntu wenda tumuhamure cyane, yuko twabonye yuko umuntu wese ashaka kwiyegura Kristo kugira ngo yirinde ibyago azasoza n'ubundi ibyago bimugezeho, kubera ko motivasiyo igomba kuba urukundo, motivasiyo igomba tujye kwireba, motivasiyo igomba kuba Kristo. Icyumweru cya nyuma cyaranze imbere ya Kristo. Reka turebe ibyaheshuwe, tugiye kureba mu byaheshuwe cya 16 ibyago birindwi by'imperuka, ukuntu ibi byago birindwi by'imperuka bihishura umugambi w'Imana cyangwa se urukundo rw'Imana. Kwitwa ibyago by'imperuka ubwabyo bireta byerekana ko hari ibindi byago byabanje mbere y'uko iby'imperuka bibaho. Ni ukuvuga ngo ntabwo ikintu cyakwitwa imperuka hatarabonetse itangiriro, hagomba kubanza itangiriro hakaboneka imperuka. Iyo twize igitabo cy'itangiriro ntabwo ngiye kujyayo, ijambo ry'Imana twereka ko mu gihe cya Farawo habaye ibyago 10 byagombaga gutuma Farawo ari ku bwoko bw'Imana, ariko ibi byago nanone byabanjijwe n'icyitwa abamarayika batatu. Ibi ndabizi ko ukuntu tujye kubyiga biraza kubatangaza. Murebe neza ukuntu mu byago by'itangiriro Imana yatanze abamarayika batatu mbere y'uko ibyago byisuka. Byerekana ko n'ibyago byanditswe mu bya 16 ubwabyo ni ikimenyetso kitwereka yuko Imana yatanze imiburo, yatanze ubutumwa bwose bw'abamarayika batatu, niyo mpamvu ibyago bigiye kuzisuka. Ibyo ubwabyo byerekana none inkuru nziza, byerekana ko Imana yabembereje abantu bihagije pe. Imana nta kitakoze. Mu yandi magambo katuvuge tuti reka Imana yemere ko ibyago byisuka, kuko Imana nta kitakoze. Reka turi mu gihe cyo kwa Farawo, mu kuva igice cya 5:4-5 haranditse ngo Mose asanga Farawo yaramubwiye ngo rekura abantu bagende bajye kuramya Imana. Farawo aravuga ati Imana ninde? Mu yandi magambo ablaspheming Imana, atuka Imana. Mu gisomye mu kuva igice cya 5:4-5 ushatse wasoma icyo gice ku murongo wa mbere, Farawo yaravuze ngo ninde wabwiye abantu ngo baruhuke? Byerekana ubutumwa bw'amarayika wa mbere, kuko mu byaheshuwe 14:6-7 kubona atari Adventiste muze kwandika aya masomo nayahuje kugira ngo mubirebe. Abadventiste mwe musanzwe mubizi, mu byaheshuwe 14:6-7 niho hari ubutumwa bw'amarayika wa mbere uvuga ngo nimuramiye ari ijuru n'inyanja n'amasoko, bijyanye no kuramya no kuruhuka, kubera ko isabato yerekana ikiruhuko kizima. Imana yatanze isabato nk'ikimenyetso cyerekana ko Imana ari umuremyi. Rero ubutumwa Mose na Aroni bashyiriye Farawo bwari bukubimo kuruhuka no kujya kuramya, byerekana n'ubundi butumwa buri mu byaheshuwe 14:6 n'ubundi butumwa bw'amarayika wa mbere. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri bwanditse mu kuva 7:26 muri Bibiliya y'Ikinyarwanda, cyangwa y'Igifaransa ni kuva igice cya 8:2. Handitsemo neza yuko kuva igice cya 8:2 handitsemo neza yuko Abisirayeli bagombaga kuva muri Egiputa. Byerekana ubutumwa bwanditse mu byaheshuwe 14:8 yuko iragwiraga Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, ari cyo ruba ry'ubusambanyi bwabyo. Mu yandi magambo ari nabwo buri butumwa buvuga ngo ubwoko bwanjye busohokemo, abantu bagomba gusohoka muri Babuloni. Ari nabwo butumwa twagiye tubwiriza imyaka myinshi cyane, ariko busa naho buri kugera ku iherezo, bubwira abantu ko bagomba kuva muri Babuloni. Babuloni yerekana Kiliziya Gatolika n'aba aliye bazo arizo mpuzamadini. Aya madini yose yagiye anywa inzoga za Babuloni, cyangwa se inyico za Babuloni zishingiye ku cyumweru, zishingiye ku kuba umuntu apfa bakavuga ngo yagiye mu ijuru n'ibindi, ndetse no kurwanya ubuturo bwere. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, ikindi kintu Imana yakoreye Farawo mbere ko ibyago byo mu itangiriro bitera,
ni mu kuva 11:4 kugeza ku wa 7, aho Imana yagiye Mose yuko abantu bagomba gusiga amaraso ku nkomane z'umuryango kugira ngo ikimenyetso gitandukanye bisiye n'abanyegiputa bihwanye n'ubutumwa bwanditse mu Byashu 14:9, aribwo butumwa bw'Amarika wa 3 bwerekana yuko abantu b'Imana bafite ikimenyetso kibatandukanye n'abantu bo mu isi, kandi iki kimenyetso cy'abantu b'Imana ni isabato. Abantu b'Imana b'isi imperuka bagomba kuba bafite ikimenyetso kibatandukanye n'abantu b'isi. Nababwiye ngo ibingibi tuzabyigane tujya kwiga intambara ya Armageddon, muzareba ukuntu ari bino bintu byose bya corona, ari ibintu byose bya climate change, ari ibintu byose birimo biraza mu isi. Ubu niba hari ibintu bikora ibintu biteye ubwoba. Hari umuntu wanyandikiye yari umukatolike yitwa Fulgence, aba mu Bwongereza, ntacyo bitwaye kuba nabibabwira kuko yahisemo umugabane mwiza kandi utazakwa. Yambwiye ati hari ibyigisho twiganye, akurikirana ibyigisho byinshi kuri YouTube no kuri TV1, nyuma arambwiye ngo bya bintu byose mwigishaga uko byasohoye. Anyoza inkuru yo kuri BBC itangaje iri kwerekana ukuntu hari kuba propaganda zo kugira ngo abantu, nkuko kuguma mu rugo ari itegeko rikubahwa, kuri BBC bari kwerekana uburyo abantu bari gusaba kugira ngo abantu mu gihe corona ivuyemo bahabwe gahunda n'uburyo y'uburyo abantu bose bagomba kujya baguma mu rugo, kandi iyo gahunda ikumvirwa ku rwego rw'isi yose nk'uko n'ibi bya corona birimo biraba. Yahise ambwira ati nta kindi biri kwerekezaho n'icyumweru, kandi yari umuntu w'umukatolika ukomeye cyane. Ibi niyo berekana iki? Berekana yuko abantu b'Imana bagomba kuba bafite ikimenyetso kibatandukanye n'abantu b'isi, kandi ikimenyetso kizaba umunsi w'isabato mu minsi y'imperuka. Ibyago birindwi rero ni inkuru nziza. Impamvu ya kane ni uko ubwoko bw'Imana bugomba kuzaba burinzwe. Ubwoko bw'Imana buzaba burinzwe mu byago birindwi by'imperuka. Abantu b'Imana murabona ko muri bino bintu byose bazaba batangiye enjoying fruit, bazaba batangiye kunezezwa no kuba barahisemo ko abantu b'Imana na mbere yuko bagera mu bwami bw'ijuru. Mu gihe abantu bo mu isi bagiye kuzaba bari kubabazwa mbere yuko n'umuriro wo kubatwikuza, niko n'abantu b'Imana bazatangira enjoying ijuru kandi bataratangira kurijyamo. Nimusoma muri Zaburi 91 hazerekana yuko abantu bagize Uwiteka ubuturo nta cyago kizegera ihema ryabo. Iyo wize mu Byashu igice cya 15 atwereka neza uburyo umurimo wo guhongerera abantu b'Imana uzarangira mbere yuko ibyago birindwi byisuka. Iyo usomye neza mu Byashu cya 15:5, reka tuhasomere ngo hanyuma y'ibyo mbona urusengero rw'ihema ryo guhamya ryo mu ijuru rukinguwe, ruvamo abamarayika barindwi bafite za nzabya ndwi, bambaye imyenda y'ibitare itanduye irabagirana, kandi bambaye imishumi y'izahabu mu bituza. Deja murumva yuko umurimo urwanditse ahangaha ni umurimo uri gukorwa ahera cyane, ariko uwo murimo abantu ntabwo bazaba bari gusenga ngo amasengesho azamuke agere mu rusengero rwo mu ijuru, kubera ko 8 rwa rusengero rwuzura umwotsi uva mu bwiza bw'Imana. No kuvuga ngo umurimo w'amasengesho y'abantu yo kwihana uzaba warangiye, ntihagira umuntu umwe ubasha kurwinjiramo, kuko abantu batazabasha kwinjira mu rusengero rwera rwo mu ijuru. Twe twinjira mu rusengero rwo mu ijuru rwo kwizera. Iyo turimo turasenga tuba turimo turazamuka tukegera intebe y'ubuntu bw'Imana, kandi muzi ko iyo ntebe iba hera cyane, ariko nta muntu uzabasha kurwinjiramo. Ariko ku 8 handitse ngo kugeza bya byago birindwi by'abamarayika birindwi byarangiriye. Nuva mu gihe cy'ibyago birindwi, nubwo abantu bazaba barimo baragerwaho n'ibyago, bazasenga. Abantu bazasenga mu byago birindwi by'imperuka, abantu bazasenga. Murebe ukuntu mu Butaliyani abantu bari gusenga, biri guhita binyereka ukuntu abantu bagiye kuzasenga imbabazi zarangiye. Abantu bari gufata amafaranga bakayajugunya. Birerekana ukuntu abantu, umutungo w'abantu uzaba hari igihe uzaba utagifite ikintu maze. Murabika ko babwira Yesu yabiririmbye ngo hari igihe kizagira abantu ngo bazajugunya amafaranga. Rero bavandimwe, tugana ku musozo, tujye kwinjira mu Byashu cya 16, none turebe ibyago birindwi by'imperuka biteye biti, kuki ubundi bizasukwa, kandi uzabitsinda azabitsindira kuki. Niho nababwiye ngo umuntu uri bwumve ko conclusion arahirwa, kuko aho twatangiriye hatumvikanye agiye guhita hafungura cyane. Icyambere, ibyago birindwi bizasukwa ku bantu bazafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibyashu 16:2 yanditse ngo umumarayika wa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi, abantu bafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Ikimenyetso cy'inyamaswa ni icyumweru, kizaba ari certificate yerekana ko abantu babaho imibere yo kurwanya Imana. Kuki mbivuze gutyo? Hari igihe turi kwiga ikimenyetso cy'inyamaswa, ikimenyetso cy'Imana, abantu babirwanya bati ntago ari sabato, ntago ari icyumweru, ibyo ni ukugarukira hafi cyane, cyangwa se ibyo ni ukurwanya imico y'Imana. Ngiye kubabaza umuntu wagiye mu ishuri akiga segonderi akayirangiza, ikimenyetso cyerekana ko ari segonderi ni uko aba afite iki? Ni uko afite diplome. Ni ukuvuga ngo n'uwize na universite ni uko afite diplome, n'ufite masters diplome. Ni ukuvuga ngo rero birerekana iki? Isabato niyo kimenyetso cya nyuma cyerekana ko umuntu yabaye imibereho yumvira Imana. Icyumweru nicyo kimenyetso cy'inyamaswa cyerekana ko umuntu yabayeho arwanya Imana. Ni ukuvuga ngo abantu bafite ikimenyetso cy'inyamaswa ni abantu bose bazaba barayobotse icyumweru kandi barahawe umucyo ujyanye n'iby'isabato no kwihana. Abo bantu nibo bazagerwaho n'iki cyago.
wa mbere marayika wa mbere agenda asuka urwabya rwe mu isi, abona ikimenyetso cya nyamaswa, bakamya igishushanyo cyayo, igishushanyo cy'inyamaswa ecumenisme, bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi. Ibisebe ni ku mubiri. Ni ukuvuga ngo ikimenyetso cya mbere, reka mbibutse, abantu bo mu gihe cya Egiputa ubwo ibyago byasukwaga, Imana yasutse ibyago ku bintu 10 abanyegiputa bari barasimbuje Imana nzima. Ibintu basengaga bazi ko ari Imana. N'urugero nk'uko icyago cyasutswe kuri Nile, icyago kigasukwa mu bikeri, icyago kigasukwa ku nzige, icyago kigasukwa ku izuba rikijima hakaza umwijima. Biriya byago byose byasutswe muri Egiputa byasutswe ku bigirwamana basengaga. Abantu bari bazi ko Nile ariyo Mana bakesha kubaho, abantu bari bazi ko ibikeri ari byo Mana bakesha kubaho, abantu basengaga izuba ririjima kugira ngo Imana ibereke yuko izuba nta kintu ryabamarira. Niko n'ibyago 7 by'imperuka Imana izabisuka ku bintu abantu bazaba baragize Imana mu isi imperuka. Ntabwo ngiye kubitindaho cyane, ariko icyago cya mbere kuki kizasukwa ku mubiri, abantu bakagira ibisebe. Ibi bwayi azaba ari ligne de demarcation izahita yerekana abantu b'Imana n'abantu ba Satani neza. Ni ukuvuga ngo abantu ba Satani bazagerwaho n'ibisebe ku mubiri, ab'Imana ntibagereho. Icyo ubwacyo nta n'urabwiriza, nta n'uravuga, bizahita byerekana abantu bazarimbuka n'abatazarimbuka. Bizahita byerekana abantu bemeye Imana neza n'abataremeye Imana neza. Mu yandi magambo, nk'uko abantu bagiye banezeza imibiri yabo, nk'uko abantu bamaze igihe kirekire basahisha kugira ngo banezeze irari ry'imibiri, icyo ubwacyo Imana izemera ko icyago cya mbere kijya ku mibiri, kubera ko abantu bazaba barafashe imibiri bakahindura Imana. Kambabazi, muri kino gihe ikigirwamana cyo kunezeza umubiri kirakomeye cyangwa ntabwo gikomeye? Dukigirwamana cyo kunezeza umubiri, lust of the flesh. Murebe ibibwiriza bya mbere byangwa, murebe ibintu abantu bajyaho impaka, murebe ibintu abantu banga urunuka. Iyo abantu bahawe impinduka z'ibyo bagomba gukora ku mibiri yabo, iki kibwiriza kirakundwa cyangwa kirangwa. Nicyo cyago cya mbere. Kandi ikiza cy'Imana, iki kibwiriza cyangwa mu bantu bose, abadive, abagatulika, abasilamu, abantu bose. Icyago kijyanye no kugira impinduka ugira ku mubiri wawe, iki kibwiriza kirangwa. Uyu mucurangwa Imana rero, icyago cya mbere kizaza ku Mana y'umubiri. Murabizi neza, twarabyiganye nyuma Filipi arabafasha inda zabo bazindura Imana. Uyu mubiri uzagerwaho n'ibisebe bibi kandi bikomeye, kubera ko abantu bazaba baranze kugira impinduka ku mibiri yabo. Imibiri bazaba barisimbuje Imana. Imana izemera yuko imibiri y'abantu ijyaho ibisebe bibi, ibisebe bikomeye, kugira ngo abantu babanze bumve ko baranze guhindura Kristo umuhuza wabo, ko baranze kwemera imbabazi z'Imana. Bagira babwire ngo aba bantu bazumva umubabaro ushingiye ku kigirwamana bazaba barafashe. Icyago cya kabiri n'icya gatatu birajyanirana. Ni icyago gishingiye n'ubundi ku nyanja. Haranditse ngo cya 16:34 nizeye ko mwafashe bire zanyu mukurikiye. Haranditse ngo marayika wa kabiri asuka urwabya rwe mu nyanja, ihinduka amaraso nk'ay'intumbi, ikintu cyose cyo mu nyanja gifite ubugingo kirapfa. Wa gatatu nawe asuka urwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko, nabyo bihinduka amaraso. Bishaka kuvuga iki? Bishaka kutwereka yuko amazi yose azahinduka amaraso. Bishaka kutwereka yuko marayika wa kabiri n'uwa gatatu basuka inzabya zabyo, abantu bazabura amazi yo kunywa. Abantu bazabura amazi yo kunywa. Ibintu abantu barishingikirijeho, mu yandi magambo, ubutunzi bwo mu isi abantu bari bazi yuko ibyo bishingikirijeho byose bizabahindukira ubusa. Isi yose izahinduka amaraso, ariko abantu b'Imana bazabona amazi yo kunywa. Ibyo ndaza kubibereka mu kanya dusoza. Icyago cya kane, marayika wa kane asuka urwabya rwe mu zuba, bihabwa kokesha abantu umuriro. Abantu bafite ikigirwamana cy'izuba, dufite ikibwiriza cyerekana yuko izuba kigirwamana. Kuva na kera abantu bajyaga basenga izuba, kuva mu gihe cyo kwa Nimorodi. Ariko murabizi ko na Sunday, umunsi w'izuba, urabona ko iki cyago cya kane kizaza ku bantu bose basenga izuba, kubera ko abantu baretse Imana bafata izuba barihindura ikigirwamana. Imana izemera ko rero izuba ribotse, kugira ngo izuba naryo ubwabyo ribabwire riti mva mwaransenze, ariko njye ntabwo ndi Imana. Icyago cya kane kirakomeye cyane. Reka twihute tujye ku cyago cya gatanu. Icyago cya gatanu haranditse ngo marayika wa gatanu asuka urwabya rwe ku ntebe y'ubwami bwa nyamaswa. Inyamaswa ni ubwami, inyamaswa ni Kiliziya Gatolika. Iki cyago nyir'isi kigendere Vatikani. Kubera iki? Ibintu byose biri kuba mu isi, Vatikani bifitemo uruhare 200%. Ibintu byose biba mu isi ibikora yihisha inyuma yabyo. Abantu tukareba nk'ubu ngubu, abantu bazi ngo abantu benshi bari kureba Bill Gates mu bya vaccine, abandi bantu benshi bari kureba ngo Ubushinwa, abandi bari kureba ibintu byinshi. Nyamara abantu bagirwa amaso yo kuzareba ku ntebe y'inyamaswa, kubera ko intebe y'inyamaswa murabizi mu gice cya kabiri handitse ko intebe y'inyamaswa iri i Roma, iyo bavuga ku itorero rya Perugamo. Marayika wa gatanu asuka urwabya rwe ku ntebe y'ubwami bwa nyamaswa, ubwami bwe bucura umwijima. Kubera iki? Kubera ko, reka dusome muri Yohana 3:19-20.
kuki nibigera ku cyago cya gatanu Vatikani hagomba gucura umwijima? Si Vatikani gusa, ahubwo uyu mwijima uzaza no ku isi yose, ariko nyirizina uturutse i Roma. Isomo riratangaje kandi rireba buri muntu wese. Aranditse ngo uko gucirwaho iteka nuko umucyo waje mu isi, abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo, babitewe n'ibyo bakora bibi. Murabyumva yuko abantu bose banga ibyiza bagakomeza gukora ibibi, umucyo ukajya uza, abantu bakabanga bakikomereza umwijima. Twahereye ku cyago cya mbere, mwabonye ukuntu abantu bahabwa umucyo w'imibiri, abantu bakawanga bagakomeza kwikorera ibibi. Buhoro buhoro niko bizasoza abantu bageze ku cyago cya gatanu, abantu umucyo bawubure biturutse i Roma nyirizina, kuko niho soko y'ibibi. Ibi bisho turi kwiga biravuga ngo ibiri kubera mu gihe cy'umwijima, isoko y'umwijima wose sirimo ishingiye n'ubundi aho intebe ya nyir'umwijima iri. Aho nta handi, ni Vatikani. Umurongo wa 20 handitse ngo kuko umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo, kandi ntaza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana. Ibi ngibi rero bizatangirira aho ngaho i Roma, ariko bisoreze ku mitima ndetse no ku bantu bose, kuko i Roma sonyine hakorerwa ibyaha, natwe abari hano hari igihe abantu bahabwa umucyo abantu bakabanga. Reka twinjire tujye ku cyago cya gatandatu. Mariko wa gatandatu asuka urwabya rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamira kugira ngo inzira z'abami baturuka iburasirazuba yitegure. Ari naho tuzareberamo amakuru y'ibiri kubera ku isi, kuko ahangaha navuga nashidikanya yuko icyo washushanya rero mu buryo burenze ibyabo niho duhagaze uyu munsi. Abantu benshi bakunda kwibaza bati duhagaze he? Aho duhagaze uyu munsi ni hano, duhagaze mu ntambara za Armageddon. Tuzabireba neza, nzabasomera ibinyamakuru n'amavideo, muzakurikire muri benshi. Tuzareba neza umurongo ku murongo, intambwe ku ntambwe, zerekana ahantu duhagaze uyu munsi. Rero muri make, mu cyago cya gatandatu bizagenda gute? Abantu bazabura amazi yo kunywa, imigezi izakama, abantu bicwe n'inyota. Icyago cya 7 haranditse ngo umurongo wa 17, Marayika wa 7 asuka urwabya rwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti birarangiye. Maze isi ihura n'igishyitsi kitigeze kubaho, isi ihura no guhinda kw'inkuba, ndetse hava mu ijuru urubura gituruka no mu nda y'isi, urubura ruremereye, aho urubura rumwe ikibe kimwe cyapimaga ibiro 25. Muri make mvuze ko ibyago bizisuka, kandi ibyo bintu byose bizaba ku banyabyaha. Twabonye ko bizakuba afite ikimenyetso cy'inyamaswa, ariko afite ikimenyetso cy'Imana nta cyago kizegera ihema ryabo. Niko muri Zaburi 91 handitse. Ngiye gusoreza ku kintu kiri very interesting. Ndabasabye kugira ngo abantu mwese mukurikiye, niba hari n'uwarangaye turi mu byigisho, ntagire umuntu wongera kurangara, kubera amagambo nifuza ko twiganiraho muri kano kanya, ndetse na illustration tugiye kugira muri kano kanya. Twabonye neza yuko abantu bazanga umuburo w'Imana mu byago 7 by'imperuka, nkuko twabibonye. Urukundo rw'Imana rujyanye n'urubanza rwayo. Abazemera urukundo rw'Imana nta cyago kizegera ihema ryabo. Uko yemeye umuburo wo mu gihe cya kwa Nowa, ibyago byaraje bitwara abandi, ariko bo nta cyabagezeho. Ubu turi mu kitwa gahe gato k'umubabaro, twatangiye kwinjiramo. Masha kugira muti nayo yagize ubwaka, ariko ibyo tuzabireba, cyangwa mwana nabikurikiye, mwana bibonye. Hari ibyigisho byinshi byatambutse kandi bivuga neza cyane. Mu gito cy'umubabaro, kandi icyo gito cy'umubabaro abanyabyaha n'abakiranutsi bose bazacinjiranamo, niko inyandiko dufite zivuga. Ariko icyitwa igihe cy'umubabaro utarigeze kubaho, abantu b'Imana bazaba bari kubabara umubabaro, kuko bazaba babwirwa bati ibyago byose turiho nimwe biriho. Ariko icyitwa ibyago 7 byo nta na kimwe kizajya ku muntu w'Imana. Kubera iki? Kubera ko ijambo ry'Imana, reka dusome muri Zaburi 91 umurongo wa 10. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, Zaburi 91 umurongo wa 10, kadoye ku murongo wa 9, kuko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, kuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Urumva yuko abantu bahinduye Kristo uwo bihishemo, abantu bafashe imibereho yabo bakayisanisha n'iya Kristo neza, abantu bemeye kumvira Imana umurongo ku murongo. Muri kino gihe, mbere yuko Kristo ava ku n'imbabazi, bakavuga bati reka dufatirane amahirwe Kristo aduhaye, cyane ko aricyo gihe turimo, abantu bakagendana n'Imana neza. Ndagira mbabwire ikintu kimwe, aba bantu bafite amahirwe. Reka tugiye kureba kuki nta cyago kizabageraho. Ese Imana ubu ngubu si Imana ibera? Reka turebe ko Imana itabera. Dusubire mu Byahishuwe igice cya 16. Abantu mufite Bibiliya tujyane, reka turebe kuki nta cyago kizabageraho. Wenda abantu bibazaga icyo kibazo, cyangwa bajya bagira no gushidikanya, bakavuga ati Imana ntawamenya ibyayo. Barabyibuka ko nyuma y'umwuzure abantu bavuze ati Imana yavuze ko itazambutsa umwuzure, reka twubake tujye mu ijuru, cyangwa twubake ku buryo umwuzure aho twaba turiho duhakorera ibyaha, umwuzure ntuzahagera. N'ubu ndabizi ko nubwo bwose Imana ivuga ngo nta byago bizagera ku bantu b'Imana, ndabizi neza ko hari abantu banga kubyizera, bakavuga bati wapi, bakavuga ati ntabwo twabyemera. Abantu ntibakora icyo Imana ifuza ko bakora.
reka turebe icyitwa kwisha muri Kristo neza. Ari nacyo nababwiye ngo umuntu uri bubyumve neza arahita yumva aho twatangiriye hose kuva muri Yohana 16 amanuke agere neza kuri bino muri kino gitabo cy'ibyahishuwe. Ano tugiye gusoreza aranditsemo icyago cya mbere twabonye ko kizatuma abantu bagira ibisebe. Reka twibuke Kristo yigeze agira ibisebe ku bwacu, yarakubiswe. Muribuka Kristo bamukubita mwasomye ubutumwa bwiza bw'Amateka Mariko Luka Yohana, uburyo Kristo bamukubise umubiri wose ugahinduka iki? Ibisebe bishishana. Abanditsi baranditse ngo Yesu yarakubiswe, ubundi undi munyabyaha wagiye mu rubanza bamukubitaga inkoni 40, ariko Yesu ko bamuzanye mbere kandi bakamuzana nijoro ngo bamukubise inkoni 80, kandi bamukubitishaga inkoni mbi kugeza ubwo umubiri wose ngo bahumukubitaga inkoni iriho icyuma yazamuraga inyama. Mu yandi magambo, Kristo icyago cya mbere abantu bamaze kwisha muri Kristo neza ntabwo kizabagiraho, kuko nta bisebe bagira birenze ibyo Kristo yagize ku bwabo. Murakurikiye? Impamvu ki abagize Kristo ubuturo nta cyago kizegera ihema ryabo? Icyago cya mbere mubonye impamvu ki Kristo kitazabageraho. Kristo amaze kubabazwa n'izo nkoni, amaze kubabazwa umubiri wose umaze gutonyoka ku bwacu. Reka turebe icyago cya kabiri n'icya gatatu. Haranditse ngo icyago cya kabiri n'icya gatatu byasutswe mu isi ku migezi, amasoko n'inyanja bihinduka amaraso. Kristo amaze kubabazwa, ijambo ry'Imana tubwira ko kuva ari mu gashyamba ka Getsemani ibyuya bye byabiraga byari ibyuya bivanze n'iki? N'amaraso. Arimo arakubitirwa mu rugo rw'abatambyi, arimo arakubitirwa kwa Pilato, kwa Kayafa n'ahandi. Muribuka uburyo umuriro wose watembaga amaraso kugeza ari kugenda inzira y'umusaraba yose, kugeza ageze ku musaraba Kristo yamenaga amaraso. Bishaka kuvuga ngo iki cyago cya kabiri ijambo ry'Imana ryerekana yuko Kristo yamennye amaraso ku bwacu. Abahinduye Kristo ubuturo ntabwo bazagira ibisebe kuko Kristo yagize ibisebe ku bwacu. Cya kabiri, ntabwo bazabura amazi yo kunywa kuko yahindutse amaraso kuko Kristo yamennye amaraso ku bwabo. Icyago cya kane nicyo tugezeho, bivuze ko tujyana intambwe ku ntambwe. Icyago cya kane nuko isi yose izahinduka izuba, abantu bazaba barateye Kristo imigongo bakajya gusenga izuba. Ariko mwibuke neza izuba, umurongo wa 9 ndetse ngo abantu botswa n'icyokere cyinshi. Kubera iki? Mwibuke neza ko Kristo, urupfu rwa Kristo ku musaraba rushushanya uko umwana w'intama yashyirwaga ku gicaniro cy'ibitambo. Kandi ku gicaniro cy'ibitambo umwana w'intama murabizi ko uretse kuba baramutambaga bakamuca ijosi, muribuka yuko akavugirwaho n'ibyaha, of course muribuka yuko banamutwikaga. Murabyibuka ko umwana w'intama atwikwaga. Namubyibuka rero murabona yuko hano ku murongo wa 8 mu cyago cya kane ni icyitegererezo cyerekana yuko Kristo burya ku musaraba ntabwo yadupfiriye gusa nk'uko umwana w'intama bamucaga ijosi, ahubwo Kristo yari nadutwikiwe nk'uko umwana w'intama yatwikwaga, kugira ngo icyago cya kane cy'uburyo izuba rizatwika abantu twebwe nta cyo cyokere kizatugeraho. Dufite isezerano ryiza cyane ndibuze kubereka ryerekana yuko abahinduye Kristo ubuturo nta cyokere, izuba ntirizabatwika. Muri Zaburi 121 ndaza kuyabereka. Icyago cya gatanu, kuva ku ntebe y'ubwami bwa Papa, intebe y'inyamaswa, of course ni kuva i Roma kuzamuka. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko abantu bazagira umwijima, ariko abakristo ko bazaba baremeye Kristo baza baremeye kuyoboka umucyo wose Kristo yabahaye. Nubwo abandi bose umwijima uca bundi uzabagota, kuko twe tuba twesemo Kristo akatubera izuba ryo gukiranuka, ntabwo uyu mwijima uzabudikira isi uturutse nyirizina Vatikani twebwe uzatugeraho. Kandi ikindi kitwereka ni iki? Muribuka Kristo ku musaraba, hari umwijima wigeze uza kubudikira isi? Kristo yemeye ko umwijima ubudika kugira ngo tubabarwe ibyaha. Abemeye Kristo murabona ko uyu mwijima ntabwo uzabudikira, ko bazaba bagendera mu mucyo Kristo azaba yaratamuriye, uko bazaba baremeye Kristo kugira ngo uwo mwijima utabudikira. Icyago cya gatandatu twabonye yuko amazi azakama ku isi. Kristo ari ku musaraba, muribuka neza yuko yigeze agira inyota, yashatse amazi yo kunywa. Byagenze gute? Murabyibuka ko abantu bazabura amazi yo kunywa, niko twabonye. Murabona yuko Kristo yagize inyota. Biratwereka iki? Biratwereka ko Kristo ntabwo yatuma abantu be bamwemeye bagerwaho n'icyago cyo kugira inyota, kuko yagize inyota ku bwacu. Amen. Kristo kuko yagize inyota ku bwacu, mu gihe abandi bazafite ikibazo cyo kubura amazi, mu gihe imigezi izaba yakamye, twebwe Kristo azaduhindukira amazi adudubiza, kubera ko yemeye kugira inyota ku bwacu, kugira mu cyago cya gatandatu twe tuzagenda gute? Tuzagira inyota. Mu cyago cya karindwi haranditse ngo bigenje gute? Birarangiye. Nk'uko Kristo yavugiye birarangiye ku musaraba, mu cyago cya karindwi haratwereka yuko Kristo azatangaza yuko abakiranutsi batsinze, yuko bamwemeye kandi bamuyobotse. Bavandimwe, reka mbereke amasezerano meza
y'intsinzi abantu b'Imana bazajya bagenda bagira kuri buri cyago cyose. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratwereka neza nta gushidikanya yuko ibi byago birindwi by'imperuka, mu yandi magambo birashaka kwerekana yuko abantu bazaba baremeye Kristo ntabwo bazabasha kugerwaho n'ibi byago nk'uko tubibonye. Ariko abantu banze igitambo cya Kristo, abantu bakomeje gukinisha imbabazi za Kristo, abantu bakomeje gukinisha imiburo Kristo atangira mu ijambo rye mu mwuka w'ubuhanuzi, surtout nk'uko twabyize mu byiciro byatambuwe muri Bibiliya. Of course umwuka w'ubuhanuzi, ko twamenye ko umwuka w'ubuhanuzi, twamenye ko umuvumba wa nyuma aba ari mugari cyane kuruta umuvumba wa mbere, byerekana ko binyuze mu mwuka w'ubuhanuzi dufite umucyo wose w'uburyo tugomba kugendana na Kristo intambwe ku ntambwe kugira ngo ibyago bitazatugeraho. Murabona yuko Imana duhaye umucyo wose bavandimwe. Mu byago birindwi by'imperuka reka mbabaza, mubonyemo urukundo rw'Imana? Mu byago by'imperuka mubonyemo umusaraba wa Kristo? Mu byago by'imperuka mubonyemo uburyo abantu ari ubwabo bazihitiramo kurimbuka? Murabona uburyo binyuze muri kino gihe gito cy'umubabaro turimo ari cyo kugira ngo tubane na Kristo, nk'uko Yona ari wo muhamagaro yahamagarwaga muri cya gihe yari arimo. Sinzi na mubibonye, Yona nk'uko yagombaga gufiringa umubabaro wa Kristo, nk'uko yagombaga kugendana na Kristo intambwe ku ntambwe kuva mu biraro Kristo yageze kwa nyuma, natwe Imana ashaka yuko tubana na Kristo, ashaka ko twiyegura Kristo kugira ngo tutaziyumvira iyi mibabaro Kristo yayumvise ku bwacu, ntabwo Imana ashaka ko tuyumva. Haleluya. Reka turebe, mu gihe abantu bazagira ibisebe binuka, ijambo ry'Imana tubwire ko nta gisebe kizatugeraho. Mu cyago cya kabiri n'icya gatatu, ijambo ry'Imana tubwira muri Yesaya 33:15, cyago cya kabiri n'icya gatatu, ijambo ry'Imana tubwira ko isi yose izahinduka amaraso. Ariko ijambo ry'Imana tubwira gute? Yesaya 33:16 aranditse ngo, uwo ni uzatura ahirengeye yikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga, n'amazi yo kunywa ntazayabura. Haleluya. Mu gihe abantu bazaba bagize ikibazo cy'uko badafite amazi yahindutse amaraso, murabona ko abemeye Kristo, kuko Kristo yababereye ubuturo, bo amazi tuzagenza gute? Tuzayabona. Mu cyago cya kane, mu gihe izuba rizaba riri gutwika abantu, mu gihe izuba rizaba ririmo rirotsa abantu, ijambo ry'Imana ritubwira ngo ko Kristo yaduhindukiye ubuturo. Zaburi 121:56, Zaburi 121:56 haduhereza irihe sezerano ritwereka neza yuko nk'uko tubonye ko Kristo tuzaba twaramuhisemo kugira ngo atubere byose. Zaburi 121:56 haranditse ngo iki? Haranditse ngo, Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. 6, izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Ibi biratwereka iki? Biratwereka ko abahisemo Kristo muri kino gihe turimo gito cy'umubabaro, mbere yuko twinjira muri kino gihe cy'akaga tugiye kwinjiramo, bavandimwe murabona yuko Kristo azatubera byose. Azaduha amazi yo kunywa, tubonye ko azadukingira, izuba ntabwo rizatwica. Mu cyago cya gatanu, mu gihe urwabya ruzasukwa ku isi igaba umwijima, uyu mwijima ushushanya ibyago, umwijima Kiliziya Gatolika yateje mu myaka 60 abakristo bagapfa. Ijambo ry'Imana ritubwira gute? Ritubwira muri Yesaya 63:22, ritubwira uburyo Kristo azatubera ubwihisho. Byukura bagirane ko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Haleluya. Abandi bantu umwijima uzaburindikira amahanga, ariko twebwe tubwirwa neza ko Kristo azatubera umucyo. Handitse mu murongo wa 2 ngo, dore umwijima uzatwikira isi. Mu cyago cya gatanu, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga uhereye ku ntebe ya Vatikani, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakurabagiranaho. Haleluya. Murabona neza ko ku bantu bahisemo Kristo, Kristo azatubera umucyo. Mu cyago cya gatandatu, mu gihe abantu bazabura amazi, twabisomye muri Yesaya 33:16 yuko twebwe Uwiteka azaduha amazi yo kunywa. Mu cyago cya karindwi, aho abantu bazicwa n'urubura, aho ibuye rimwe ripima ibiro 25, ijambo ry'Imana tubwira muri Yesaya 32:17 kugeza ku 20 ngo iki? Umurimo wo gukiranuka ni amahoro, kandi biva mu gukiranuka ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywa iteka ryose. 18, abantu banjye bazatura ahantu h'amahoro, babe mu mazu akomeye no mu burukiro butuje. 19, ariko ishyamba rizagushwa n'urubura nk'uko twabisomye mu cyago cya karindwi, kandi umurwa uzasenywa rwose. 20, murahirwa mwaba biba mu nka z'amazi yose mwe, mukahabwiriza inka n'indogobe. Murabona neza yuko abantu b'Imana bazarindwa icyago cyo kwicwa n'urubura, ko muri birarangiye. Imana uretse gutangaza yuko isi irangiye, izaba inatangaje yuko abantu b'Imana bayikiranukiye, ndetse bakageza no kuba bakwemera gupfa uretse ko ntabwo batazapfa. Bavandimwe banjye, reka nsoze mbabwira ngo turi mu gihe gito cy'umubabaro uhwanye n'uwo Yona yinjijwemo kugira ngo Yona yihane. Kwihana twarabibonye, Yona kugira ngo yihane nuko agomba gutekereza kuri Kristo, nuko agomba kongera kwibuka icyo icyaha cyasabye Kristo gutanga kugira ngo yemere kukizibukira, yemere kukireka kugira ngo yomatane na Kristo. Hari kimwe muri bibiri, either turafata icyaha dutandukana na Kristo cyangwa turareka icyaha tugundire Kristo. Iyo niyo shwa Yona yari afite mu nda y'urufi,
iyo niyo shwa dufite muri bino bihe by'akaga duteje isi, ko natwe tubifitemo uruhare ko twanze kubwitswa bw'abamarayika batatu nk'uko Yona yanze kubwitswa bw'abamarayika batatu. Imana idufashe, Imana iduhane umugisha, Imana idufashe kugira ngo duhitemo umugabane mwiza tutazakwa, ariwo guhitamo Kristo kugira ngo atubere buturo nk'uko tubibonye. Kuri buri cyago cyose kirakiza gisanzwe Kristo yamaze kuduhitiramo, buri cyago cyose kirakiza gisanzwe Kristo yamaze kudutangira icyo bisaba kugira ngo ibyo byago bitugereho. Imana idufashe kandi duhane umugisha, iduhire, iduhe guhitamo umugabane mwiza muri kino gihe. Bavandimwe banjye, Imana ifashe buri muntu wese kugira ngo ahagare mu ruhande rwiza muri kino gihe, mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana nyagora ku ngoma, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ni koko turi mu gihe gito cy'umubabaro, aho abanyabyaha n'abakiranutsi twese turimo turasangira kubabara, turimo turasangira gukenera ibyo kurya tubihawe na leta, turimo turasangira twese gusohoka ariko tubisabiye uburenganzira, turimo turasabwa twese kuba twakwirinda kuko iyi ndwara ibasha kutugeraho. Ni koko turimo turagaragara nk'aho twese dusa. Turi mu gihe gito cy'ubabaro, aho twese mu bigaragara abantu b'Imana n'abapagani turi mu gatebo kamwe, ariko urifuza yuko duhitamo umugabane mwiza. Wemeye yuko ibi bitubaho kugira ngo abantu b'Imana bahitemo umugabane mwiza, bahitemo kwisha muri Kristo, bahitemo yuko amazina yacu Mana yahanagurwaho ibyaha byacu byose, imbere y'amazina yacu hahanagurwa ibyaha byacu, dore ko Kristo ahagurwa n'imbabazi. Turagusabye tukwinginga Mana, tugusabye kuko tuzi neza ko tugusaba ibihwanye n'ibyo ushaka, kugira ngo udufashe uduhe komatana na Kristo. Tubonye ko Kristo yanyuze muri bino byago byose kugira ngo twebwe twe kuzabinyuramo. Uturinde kwanga imiburo Kristo yaduhaye, uduhe kongera gutekereza neza ku miburo twagiye twanga, ku mucyo twagiye twanga. Twabonye ko abanga umucyo bagahita mu mwijima babaciraho iteka. Umucyo twagiye duhabwa kenshi tukawukerensa kenshi, duhe gufatirana amahirwe kugira ngo noneho tuwugenderemo. Utubabare igihe cyose twapfushije ubusa, tugushimiye ko mbise gusenga kwacu. Turinde kandi Mana, turakwinze kugira ngo nutubashisha tugakomeza kubana nawe, utubashe kugira ngo muri bino bihe tubane maso nawe, kugira ngo udufashe gufata icyo Kristo yadufatiye. Dusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen.